Bakunzi b'urubuga Bien4 Plus ndabaramukije mukomere cyane kandi nkomeje kubasuhuza nishimira n'uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro cyangwa se ubusesenguzi tubagezaho, kandi mbakangurira mwese mwebwe mubasha kutwumva kudukurikira, yaba ari muri aka karere, yaba ari mu bihugu by'i Burayi cyangwa se n'ibihugu bya Amerika, Oceania, aho hose aho mutwumva hose ndabashimiye kandi ndabasuhuje. Nongera kubakangurira ngo ubusesenguzi cyangwa se n'aya makuru tugenda tubagezaho, ibyo ari byose wenda twebwe kuri urubuga rwacu ntabwo mvuga ngo tuba duhagije, ariko iyo mukoze share mukabimenyesha n'abandi kandi mugakora like, ikinyamakuru cyacu nacyo cya Bien4, iyi channel yacu nayo ikumvwa cyane, cyangwa se YouTube ikabona ko ari abantu bayikurikira kandi bishimira ibivuzwemo, biba byiza cyane. Rero ndabibakanguriye n'abandi kandi bumva uru rubuga batari bakora subscribe bagomba kuyikora, nibyo byiza kugira ngo amakuru ajye bageraho byihuse. Ndabashimira kuri iki gicamunsi, nagira ngo tuganire kuri ubusesenguzi cyangwa se kuri aya makuru ariho muri kino gihe. Ndashaka kugira ngo tuganireho mu byiciro nka bitatu. Icyiciro cya mbere, reka ndashaka kugira ngo tuvuge ku mayeri y'agatsiko k'ibyihebe ka FPR kateguye kandi kayoborwa kugeza ubu na Kaguta Museveni. Amayeri gakoresha yaba muri politike, yaba ku rugamba, nashaka kugira ngo tunyuremo. Hari abatabisobanukiwe, ariko buriya nkurikije za comment nagiye mbona mwagiye mutanga, mu by'ukuri hari ibyo bamwe nyine baba badasobanukiwe, bigaragara ngo hari byinshi abantu baba badasobanukiwe, kuko umuntu agenda abibona muri comment. Ikindi ndashaka kugira ngo tuvugeho nacyo ni imibanire ya Amerika mu akarere kacu k'ibiyaga bigari, cyangwa se Afurika yose. Ndashaka kugira naho dukomozeho tuvugeho, turebe ngo ibintu bimeze gute. Ikindi cya gatatu, ndashaka kugira ngo tuvuge ku bwiyubake bwa Kongo, kuko Kongo iri kujya igenda ihinduka igihugu gikomeye kandi cyubashywe mu mahanga. Muri make rero twihuse, ndashaka kugira ngo tuvuge ku mayeri y'agatsiko ka FPR Inkotanyi kuva katangira, wenda niyo twahera muri 90 katangira gutera igihugu cy'u Rwanda, kavuye muri Uganda kandi koherejwe na Uganda. Muri make Kagame uri uyobora hari agatsiko k'u Rwanda, ni wa muntu wishyira hejuru, ni wa muntu udashaka kugira ngo hagire undi mbese waringanira nawe, ni wa muntu udashaka kugira ngo hagire undi uvugwa, ashaka ko ari wenyine uvugwa. Bivuge ngo n'ibihugu aturanye nabyo ashaka kugira ngo abe ari we mbese ujya hejuru ya byose. Ni nayo mpamvu mujya mwumva agenda abwira abantu ati igihugu, ingabo z'u Rwanda zirakomeye, ntawe uzitera, ntawe uzirasa, zifite ibikoresho, dufite ibikoresho. Bavandimwe, biriya byose ni ukwirarira mwe, byose mukunda kubibonera ku rugamba, aho wazarendo ibakubita ikabamerera nabi. Muri make rero ubwo bwirarire bwa Kagame agitangira gutera igihugu cy'u Rwanda, yararebye abona uwitwa Rwigema, abona ko ari ugomba kuyobora kiriya gihugu, kandi abona ko ari umuntu mwiza wari ufite mbese gushyiraho demokarasi, koko akaba yayobora igihugu n'abaturage bakamwumva. Aravuga ati rero uriya yakomeje kugumaho byatuma ntayobora, kuko niwe wari mbese iyo abyumvamo ko ari ugomba kuyobora, ahita amwica. Yishe abamajoro benshi bakoranaga kugira ngo mbese abona ko bashobora kuzagira kumubangamira, bose abakuraho. N'abandi yagiye yica nyuma mu bari amaze gufata n'igihugu, ayica abantu benshi, ari gushaka kugira ngo yikuze, yishyire hejuru. Bavandimwe, amayeri rero akoresha, navuga ngo ni ya mayeri y'uburyarya yavukanye, mbese navuga ngo niko yavutse.
muri make haje ni ukuvuga ngo agitera muri 90 intambara yarabaye koko, ariko haza kubaho imishyikirano. Habaho imishyikirano inyuranye, habaho, ariko ndashaka kuvuga ko yarusha. Imishyikirano yarusha yari igeze ku mwanzuro wa nyuma. Habyarimana perezida wari uriho yari yemeye ko igihugu cy'u Rwanda kiyemeje kugendera ku mashyaka menshi, dore ko nta yari ariho, amashyaka yari yabanje kujyaho, noneho kikaba cyagabana ubutegetsi na FPR. Bari bagabanye minisiteri bari bazigabanye. Ndibuka ko hari minisiteri bari bagiye baha FPR kandi zikomeye. Icyo gihe nzi ko icyo gihe mu batangaga ibitekerezo nanjye nagitanzemo igitekerezo, bari kuvuga ngo ese abantu bagiye kuva muri Uganda tubakire gute. Ndibuka ko nababwiye nti njyewe icyo ndi kubona, aba bantu bashobora kuba bafite amayeri inyuma bihishemo. Ndabyibuka ibiganiro byatangwaga kuri superefegiture, nari ndimo bampa mikoro, ndavuga nti njyewe ndi kubona ko icyakorwa ni abavandimwe bacu, kuko nibo bari kuvuga ngo nibo baje bashaka kugira dufatanye igihugu, mukora ibishoboka byose ku buryo bazira rimwe hatagize umuntu n'uyu usigarayo, kuko bashobora kuza ariko hari ibindi byihishe inyuma. Noneho bamwe bakaza batari n'abasirikare, noneho ahubwo abasirikare bagasigarayo, bazaza gutera igihugu cy'u Rwanda. Ndababwira ngo ibyo bintu bari byo bazakontorora, nta wundi kuza bwo abaturage bose bemeraga ko kuza nta kibazo gihari, ko bagomba kuza. Noneho ubwo byagenze gute rero? Nyuma mwumvise uko byagenze, bigera Arusha, babemerera, ndi kuvuga kuri finale, sinshaka kuhatinda cyane, babemerera ko bagomba kugabana igihugu byose ku buryo FPR yayibonagamo. Ariko kubera wa mujinya, kubera bwa bwirasi, kubera bwa bugome, ajya ashaka kwishyira hejuru, avuga ati ntabwo byashoboka, ubwo ntabwo ndaba nyoboye igihugu, ahubwo ndaba nyobowe. Ubwo rero muribuka uburyo bakoze amanyanga, bakohereza ingabo muri Kigali, muri CND, ingabo 600. Ariko noneho izo ngabo zagendaga gute? Bavandimwe ku batabizi, zimaze kugerayo bo baravuze ngo twebwe dushaka ko izo ngabo zacu ziriyo batazazigaburira, batazaziroga, kubera ko bazi ko ari abarozi. Noneho ati twe tuzajya tugira gute? Tuzigaburira, n'inkwi zose tuzaba tuzijyana, amazi tuyajyane, ibyo kurya byose tubijyane. Noneho kubera ya mitego yabo nyine, birumvikana bategaga abantu nyine ba kera nyine, ubwo amayeri yabo ntabwo umuntu yari yakayamenye, usibye ko buno iyo babikoze bwo byamenyekana. Noneho bagafata imodoka bagapangamwe ingeri z'ibiti, ariko hasi barambitsemo abasirikare n'imbunda, bakabagerekaho ibiti silivupure, ariko ntibibafateho nyine, bafite uburyo babyubakagamo nyine, muzi uburyo bubaka. Noneho ifuru muzi uburyo bayipanga, imiti wenda nk'ibiti bagiye gutwika, muzi ko hasi bahasiga umwanya ngo barashyiramo umuriro. Nk'aho ngaho niho bageraga gute? Niho bashyiragamo abantu bagapangamo, bakagera muri CND. Noneho bagerayo, ubwo nabo abasirikare wenda tuvuge bagiyeyo, niba hari abagiye baherekeje, kubera ko biyoberanyaga nyine, noneho hakagaruka abandi bo bakaguma, mbese basa aho basimburanaga. Ibyo ntabwo ndabitindaho cyane, nashaka kugira ngo ngere ku mayeri y'intambara y'uno munsi none. Ariko mbanje kubabwira ngo niko byatangiye. Aba bantu ni abicanyi, ni abagome, amayeri yabo ni yayandi nyine, ni kwako n'inzoka yishushanya cyangwa se uruvu. None rero amayeri bunagezweho, bene data muri kuyakurikirana, murabona ko hari imishyikirano yabaye hagati y'u Rwanda na Kongo. Byari bigeze kure, aho Kisekedi yavuze ati njyewe ntabwo nzanashyikirana na bariya n'abicaye n'ibiki. Bigeze arabyemera, barashyikirana. Bigeze ku munota wa nyuma muri Angola, mwumvishije uburyo abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga nyine bashyikiranaga b'u Rwanda na Kongo. Bigeraho noneho basinyana, byemeranya ko haza gusinya noneho abakuru b'ibihugu rero. Kisekedi ajya gusinya muri Angola, ndumva ari ku itariki 15 z'ukwa 12 hari 2023, ndakeka niba atari 24. Noneho bageze igihe cyo gusinyana, Kagame yanga kujyayo. Ubwo yari abonye iki? Yari abonye ko
ntuza ye ya nyuma amayeri ye gatsinzwe, aravuga ati nintajyayo harahita buriramo ibindi bintu barasakuza n'ibiki, ariko mbakwepe ndimanganye nyine. Ntabwo ari perezida uriya n'umurimanganye, navuga ngo ni nk'ibandi, mbese nuko rimeze nuko ameze nyine, ni izina ryo kuvuga ngo ni perezida ariko ubundi ni ibandi. Wumvisha amayeri ye n'ibyo akora umva ariko ari ibandi. Noneho ubwo aragenda, noneho yanga kujya gusinya. Kisekedi muzi ko yagiyeyo akamubura. Byanze rero habayeho kugira ngo hazeho indi mishyikirano yindi, barakomeza baringinga nyine biturutse kuri bamuhatse ibihugu. Urabizi ko baba bari gushyigikira basa nk'abafata mu kibuno bagira gute, ubwo nyine amanyanga bari gupanga ku rugamba ari kugira ate. Ubwo noneho babigeze mu yindi mishyikirano. Muribuka ko byasubiye Rudu bakavuga ngo ntabwo ngo yanze gushyikirana na M23, ngo niba atashyikiranye nayo ngo njye ntabwo najya gusinya. Kandi nyuma yaravuga ati ntituri muri Kongo. Ukibaza ngo yavugira ngo M23 ngo niba adashyikirana na Kongo ko ari abakongomani, ariko yavugaga yabisabiraga iki? Ibyo byose bakarenzaho bakorosa na Kongo ikabireka, Kongo ikifata nk'injiji koko, abakongomani bakifata nk'injiji, ariko bakavuga ati byanze bikunze reka tuzagere, kubera ko bari bageze ku mwanzuro uri finali kandi wanditswe. Kisekedi akavuga ati njyewe reka ncungire hari uko byo bazambwira byose nzabikora, ariko yazagomba agize gute agiye gusinya kuri uriya mwanzuro. Kumara kuwusinyaho byitwa ngo yari kubasinyiye ngo twateye Kongo, ubwicanyi bwose bwabayeho nitwe twabukoze, M23 twahakanaga ngo ntabwo aritwe tuyiyobora, nitwebwe tuyiyobora, mbese ibintu byinshi cyane. Jenoside yakozwe, abantu bose bapfuye muri Kongo, ubutaka bwa Kongo byasawe byose, nicyo yari ari gusinyira, nicyo byari kugaragaza ko asinya. Ubwo rero ibyo barabyanze. Hazaho imishyikirano yindi inyuma, bigera naho bigeze ku mishyikirano, hazaho noneho Doha. Idoha rero naho aravuga ati nibigera Doha, kubera ko muri Katari aravuga ati wenda turafatanya n'abantu banjye, tuzagira uburyo tubigoronzora, ariko hagati aho tuzaba turi kwavansa ku ntambara. Uko niko akora. Ibyo kuba yarahanuye indege Habyarimana, ibyo kuba izo ngabo zo muri CND mbese yarakomandinze, noneho akaba arizo zatsa umuriro, ibyitso yari yarashyize mu nterahamwe zari ziriho icyo gihe. Muribuka wenda abatabizi, ariko ni ukuvuga ngo FPR yo iranabyivugira ko yari yaroheje abantu batanu muri serire. Serire zari ziri mu Rwanda zari 460 gutyo na zingahe, niba ari 5 456 ari gutyo. Izo zose buri serire hari harimo abantu babo 5 bazajya babona, mbese interahamwe ziri kugenda bakagenda bakazishyiramo umwuka, mbese bagasa nkaho baziyobora. Icyo ndabibutsa nuko interahamwe zayoborwaga n'umututsi witwaga Kajuga Robert, yari umututsi w'inkotanyi ku batabizi. Aho rero muzi ko byageze igihe cyo kujya gusinya Arusha bwa nyuma, niho yagize gute gusubiye nyuma ho gatoya, niho yahise agira gute yuvuye umuriro, noneho byose arabivangavanga, intambara birarose. Ubwo impamvu nari nkagarutseho nandi kugira ngo aho ngiye kugera muhumve neza. Ubwo rero byarangiye nyine afata igihugu, birumvikana agikora uko ashaka kugeza uno munsi. Noneho ejo bundi Doha bigezeyo, muribuka ko Amerika yahise igenda ikabyivangamo kubera diplomasi ya Kongo. Amerika imaze kumva ko Kongo bashobora kumvikana n'ibiki byose, ikabibonera amabuye, akaba ariyo isa nkaho igiye kuyobora kano karere mu by'amabuye, kandi Amerika yishakira ariya mabuye ya Kongo ariyo afite imbaraga ku bintu biri gukorwa mu iterambere tugezeho. Ubwo noneho muzi ko Amerika yabyiyangajemo, noneho iragira gute, muramba buranda rwayeho, nateguye ikiganiro ndwaye, murabyihangara kumva uko ndi kuvuga. Noneho ubwo Amerika ibyinjiyemo rero isa nkaho ibyihutishije, ariko yihutisha uruhande rugaragara, uruhande imyumvikanire ya Kongo n'u Rwanda. Ibya M23 na Kongo isa nkaho ibisigiye Katari. Ubwo rero ahantu nashaka kugera ni hehe? Muzi ko hari amasinya atangiye ategurwa kuba ku itariki 15 z'ejo bundi muri kwa gatandatu. Ayo masinya cyangwa se ayo masezerano ntaho ataniye n'imyanzuro yawe, nibyo yafashe, ibyo yavuze ko u Rwanda rugomba kuva ku butaka bwa Kongo
rukagenda nta nteguza nta n'icyo rusabye n'ingabo zarwo n'ibikoresho kandi rugahagarika gufasha M23. Ibyo byo nta kizahindukaho, nta n'igihindutseho. Noneho na M23 bakayibwira ibyayo. Noneho rero nibyo biteganyijwe kugira gute gusinywa muri Amerika ejo kuri 15 zasinywa n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga. Noneho ubwo n'abaperezida bagakurikiraho. Sasa rero ya mayeri y'ubugome buriya mugabo Kagame, ubwo ari kureba agasanga nanone iminsi yegereje. Niyo mpamvu uri kubona ari kujya arimanganya ibintu acengacenga, mukabona ku rugamba ejo bari mu mishyikirano, mukabona ngo imodoka haje imodoka 15, haje imodoka 10 na zingahe, muri kwibuka imodoka zazamutse nyine zijya hariya Kamanyora, ntego uko byagenze. Hari izindi ejo bundi zanyuze za Mushaki barazitikagura, cyakora barabamara, wazarindira bamara. Ibyo byose babikora bazi ko imishyikirano hari kandi bazi ko ino minsi isigaye ari iriya. Sasa rero ahantu nshaka kugera ni uku kwikura mu mishyikirano kwa M23 byabaye ejo. Buriya rero bene data niho buriya Kagame ahantu atangiye kugera, naho ngaho atangiye kugera kuri za finali za zindi munsi, za zindi twavuze. Abona imishyikirano igiye kurangira, mbese atsinzwe, akavuga ati ntawe ndabikora, ahubwo ndemera abantu bose bashire. Kandi koko niko bigenda. Gutsinda kwe kuvuga ngo aratsinze nuko abantu bose, ingabo zose ziba zishize, n'aba muri bose benshi baba bashize. Ubwo none byageze ejo, ari kubona aho ibintu bigeze. Idoha naho hari imishyikirano ya M23 n'ubuyobozi bwa Kongo n'abahagarariye ubuyobozi bwa Kongo. Iyo mishyikirano yo yavugaga ngo M23 hari ibyo yasabaga, M23 igasaba amananiza, ariko ubwo ni u Rwanda ruba ruri kubisaba. Yavugaga ngo ingabo abantu bose bafunzwe niba ari 700 Kongo yafunze, abo bantu bose ibarekure. Yamara kubarekura ngo kugira ngo intambara ihagarare, ngo noneho basigare aho bafashe hose bahagume, mwumve. Noneho mbese ngo bamara imyaka 8 bahagenzura, ngo ariko na Tshisekedi nawe habeho transition, igihugu kiyoborwa kiri muri transition ngo y'imyaka 8. Mwumve babantu, mwabumvise? Ibyo nibyo basabaga, ndatekereza ko ari ibyo hari gusa. Noneho Doha yo yabategekaga ko, cyangwa se yafashe imyanzuro imeze gute. Mbere ya Doha reka mvuge Kongo yavugaga ati uko byamera kose, ibyo twakora byose, muhagarike imirwano, muhagarike intambara, muve mu bice byose, uko byamera kose, ibizabundi twumvikane nyuma, ibigomba gukorwa byose bikorwe, ariko abaturage bari mu mutekano. Ubwo birumvikana ko M23 yabyangaga. Doha rero yo nayo proposition yayo yari imeze ngo nibagende bava muri ibyo bice bafashe, M23 ive mu bice bafashe, ariko mu buryo bw'ibyicuri buhoro buhoro. Noneho ngo nimara kuvaho barambike intwaro hasi, birumvikana. Noneho nibamara kuvamo, bamaze kuvamo, ngo ingabo za M23 zitijanditse mu byaha bazentegere mu ngabo za Kongo, kandi noneho ngo Kongo izagire imbabazi ngo ku bantu batagize ibibazo bakora muri mu byerekeye mbese ihonyabwoko, ibintu nk'ibyo ngibyo. Naho byari bigeze. Sasa rero mwumvishe ko u Rwanda rwahise ruhamagara abo bakozi babo ngo nibatahe, bahita bataha. Ariko noneho uko gutaha icyaje gutera urujijo, icyo batashye, icyo giye kubahamagara muri iryo joro, hari amakuru naje kumenya ko baje gutaha, babahamagaye, ariko hari kwinjira izindi modoka 11 ziri kwinjira Gisenyi, ariko zitanyuze kuri Petite Barriere na Grande Barriere. Hari agahanda kubaza Gisenyi kanyura ku kibuga, hari ikibuga cy'indege. Ako gahanda rero niko zanyuragamo, sinzi aho zageraga, ubwo bakambukira aho ngaho, ntabwo banyura kuri y'intuzo. Icyo gihe nijoro izo modoka 11 zari ziri kwinjira, kandi bavuze ko nibura wenda imodoka imwe yabaga irimo nk'abantu nka 60 n'abandi gutyo. Murumva amayeri y'abari abantu. Sasa rero aho ngaho bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga ko amasezerano
Kagame cyangwa n'agatsiko ke n'abo bampatse ibihugu cyangwa se n'uyu Museveni bayanze, bayatesheje agaciro. Ubu ni ukuvuga ngo agiye gushakisha iki? Ibishoboka byose kugira ngo intambara isutame, noneho ibintu bigire gute? Iriya tariki 15 abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga batazajya kuyisinya, ibintu bizaba biri kare. Ariko bavandimwe, bantu muri gukurikira, muragirana komenti mutanga, ariko namwe icyo mbasaba, musenge Imana, twese turi gusenga Imana, imigambi yuriya mu bishura mwicanyi bari abagome ipfiremo kandi n'ubundi iheremo. Sawa. Kuri ibyo rero reka mbe ntarutseho gakeya kuri ayo mayeri, nabashaka kubabwira aho bigeze, nuko nkuko niyo migambi hari. Reka njye ku mibanire y'akarere na Amerika. Imibanire y'akarere na Amerika nayo hari ibintu byinshi byahindutse. Mwumvise ko Amerika hari ibihugu yanze ko bigira gute, yanze ko bigomba kuzajya bijya muri Amerika. Ibyo bihugu rero yanze kugira bijye muri Amerika bya Afurika, ni Congo Brazzaville, ni Guinée Equatoriale, ni Eritrea, Sudani, Libya, Somalia na Canada. Noneho ibyo bihugu rero nibyo bisa nkaho wenda biri muri Afurika yakomanyirije, adashaka ko bijya byinjira muri Amerika. Noneho hazaho n'ibindi bihugu byitwa bya Haiti, Iran, Afghanistan na Yemen. Ibyo byose nabyo yabyangiye. Ariko noneho nshaka kugira ngo ngaruke mvuge ko kuri ibi bihugu bitatu bya Afurika byabashije kuvugwaho nanone, ariko byo ngo ni ukugira ngo byo bigabanye abantu mbese bagomba kujya muri Amerika, ariko wenda bajyeyo, ariko ngo babanje kubigaho cyane cyane ku buryo kugira ngo ubone viza yo muri Amerika igire wenda itapfa kuboneka neza, n'uwayibona abe yayibonye, mbese habaye urugamba rukomeye. Ibyo bihugu rero ni ibihugu bitatu birimo Burundi, Sierra Leone na Togo. Rembo noneho ni ukuvuga ngo rero nshaka kwivugira ku Burundi, nubwo ari bitatu byose, ariko ndashaka kugira ngo ndikwerekeza ku Burundi nk'igihugu cyanze akarengane, nk'igihugu gishaka kugira ngo ibintu bihinduke muri aka karere, nk'igihugu gishaka kugira ngo abantu babane, amoko yose abane, ubuyobozi mbese bugaragara nk'aho bwanze mbese bampatse ibihugu, budashaka iriya mitegekere bampatse ibihugu, mbese busa nk'aho buri kontre yabwo. Ni ukuvuga ngo bavandimwe, Uburundi cyangwa se Abarundi, niba mwarakurikiranye mukurikirana neza abantu muri kutwumva, nta hantu mwari mwumva ngo Umurundi yakoze ibintu bya spectacle ahantu wumve ngo byagenze guca, wumve ngo n'Umurundi ngo wakoze ibibi, mwumve ngo igihugu cy'u Burundi cyakoze aya mahano, mwumve ngo aho ubutumwa aho cyagiye gukora kugarura ubutumwa bw'amahoro cyitwaye nabi, na n'ubu ngubu kiri ku rugamba. Ubu ngubu noneho turi kuvugana, muzi uburyo kiri kwitwara, muzi uburyo kiri kurwana, muzi uburyo cyamaze kariya agatsiko zirangabo za RDF cyazimaze, kinazira za M23 bose, muzi uburyo kandi bari kugenda muri discipline, muzi uburyo Perezida Ndayishimiye ayobora EAC, muzi uburyo yabyitwayemo neza akabirangiza neza. Mwabonye n'ukuntu ejo bundi asezera neza, kandi agasezera agize ikintu akoze cyanditswe kizandikwa no mu mahano ku isi yose. Ubwo rero iyi mpamvu nashaka kuvuga ku Burundi, Amerika ntabwo ibikoreye ngo nuko wenda ngo subiye inyuma gatoya, biriya bihugu Amerika yavuze ngo impamvu ngo yakoze biriya ngo nuko ngo hari ibihugu ngo biba bishaka biri mu mitwe y'iterabwoba, ngo mbese ngo byakora ngo ibintu ku buryo ngo bishobora kwitwaza kujya muri Amerika, ariko bigakora iki? Bigahungabanya umutekano ngo w'Amerika. Yatanze urugero ngo hari igitero giherutse ngo kuba ngo kuri Bruda, ngo muri Bruda, ngo muri Colorado, urumva ngo ari aho ngaho, ngo icyo gitero giherutse kuba cy'ubwiyahuzi, birumvikana. Ariko ubwo rero muri make ni ukurenza uburari,
ahubwo nuko Burundi bwanze iriya mitegekere y'abamatsibihugu, bwanze akarengane, bwanze gukoreshwa nk'igikoresho cya Amerika cyangwa se abamatsibihugu bandi. Ndatekereza ko ari uko bimeze, ariko mpumuriza abarundi. Buriya rero umugabo rero nujya ahantu rukomeye, kandi umugabo nugaragara mu bikomeye. Uburundi bugiye kuzatsinda igitego, na Kongo igiye kuzatsinda igitego, ariko Burundi nabo hari ibitego byabyo cyangwa se hari ibikamba naryo cyangwa se igikombe Uburundi nabwo buzegukana nyuma y'ino ntambara. Ngiye mpumuriza rero abarundi bari kunyumva, mbabwira ngo nubwo baba bimeze gutyo, Canada, ngarutse kuri Canada yo yahise yihimurira avuga ngo niba Amerika ivuze gutyo ngo natwe ntidushaka ko hari umuntu ufite visa ya Amerika uzongera kutwinjirira mu gihugu, niko yatangaje nayo. Ubwo rero wenda n'Uburundi nabwo buragira reaction simbizi, ariko iconzi cyo burya niba umuntu aguhiga avuga turiya muntu ndi kumuhigira iki, nta kosa rihari ntaki, n'ibindi bihugu biboneraho. Muri make Amerika ibintu biri gukora nayo ibiri gushaka kugira ngo yice intege, yisenye, ibiri nko kwisenya nayo, kuko buriya ikintu kigaragara mu minsi iri imbere uzajya kubona uko ubone Amerika imbaraga yari ifite cyangwa se icyubahiro yari ifite cyagiye hasi, kuko nkurikije uko bari kuyivuga cyane n'iyi nkubiri yo guhagarika za visa z'abantu, ingendo z'abajya muri Amerika, nabyo biragarura Amerika inyuma, birayiha amanota makeya. Ubwo rero abarundi ni kwihangana. Icyo nzi cyo naho batavuze, ndatekereza ko wenda yashaka kugira ngo yihimure kuri ibyo bihugu bivuge, ariko naho batavuze ndabizi ko Amerika ubu ngubu ubwo bifite impungenge ifite, n'ibindi bihugu byose nta muntu wapfa kwinjirayo atagize gute bitagoranye. Reka rero tuvuge ku bwiyubake, ku kwiyubaka kwa Kongo rero bavandimwe, nayo iri kwiyubaka bikomeye. Niba muri kujya mukurikirana amakuru menshi, hari uburyo ejo bundi buriya ndatekereza hari uburyo Tshisekedi yahuye n'uriya batavugaga rumwe Martin Fayulu. Iyo urebye uburyo bahuriye mu biro bakakirana bagasuhuzanya, ukabona barishimye, ni ukuvuga ngo hari ibintu biba byarateguwe muri politike. Buriya ni ukuvuga ngo hari imishyikirano yabayeho, hari guca bugufi kwabayeho, kandi pe niba koko Martin Fayulu akoze kiriya gikorwa kudo chapeau, iriya politike bakoze iciye ntuza intege agatsiko, cyangwa se iciye mu abantu bari kurwana ku ruhande rw'umwanzi, ibaciye intege, kuko Fayulu ari mu bantu nabo bifatanyije. Mbese Kabila yabonaga ko agomba gufatanya nabo bakaba bagira icyo bamumarira. Buriya ni ukuvuga ngo erema zimwe ziba zigenda zimuvaho, kandi ni ukuvuga ngo Martin Fayulu koko ibigaragara agaragara nk'umuntu wari watsinze amatora, niko babivuga, ntabwo ndi kubyemeza, ntabwo mbizi, ariko bivuge ngo yari afite abantu benshi cyane nyuma ye. Ndetse njye uko nakurikiranye ayo matora uko bari kwiyamamaza bari no gutora, numvishe ko Martin Fayulu ari nk'umugaturika, afite abantu b'abagatulika bari inyuma ye benshi cyane. Aho rero urumva ko afite abantu benshi. Niba ahindutse rero akagaruka akava ubuzima akajya ubuntu, ni ukuvuga ngo ubwo hari imbaraga zivuye ku gatsiko cyangwa se kuri aduye zigarutse kuri Kongo. Ibyo rero ni ikintu cyiza, nagishimye, kuko ni kwiyubaka kwa Kongo nako uri kubona ko ari kujya agenda aca intege iki, bari kugenda baca intege intambara iriho, bayica amaboko. Hari ikindi mwaje kubona nacyo cyangwa se mutabonye, ariko hari pasiporo iri originali Kongo yakoze. Ni ukuvuga ngo Kongo yahinduye pasiporo. Bivuge ngo rero abantu bari bafite pasiporo zishaje, cyangwa se niyo zitari zishaje ariko bagomba kuzigenderaho, bagakora ayo manyanga cyangwa bagakora ubwo bwicanyi, bakajya bahura n'abicanyi runaka bagira gute, nk'abo babanzi ba Kongo. Ibyo byitso biri mu buyobozi. Kongo bahinduye pasiporo bahinduye pasiporo, bakora pasiporo originale. Nayibonye, umuntu wa mbere babanje kuyiha ni perezida wa repubulika,
Faci Beto niyo banje kuyakira, irimo ubuhanga bukomeye cyane. Naje kureba mbona ni pasiporo wowe usomesheje amaso utabasha kureba, nta kintu ubona cyanditseho, hari agatara bamurikisha. Ubwo ni ukuvuga ngo abantu bazajya bayikontorora bafite ako gatoroshi iyo ukamuritseho niho amagambo agaragara. Urumva rero ko iterambere rya Kongo ryakaze, kandi noneho ubwo bamwe babitwazaga ngo bari kugenda gusebya Kongo cyangwa kugambanira bamwe, urumva ko hari imbaraga ziraba zicitseho muri Kongo, birumvikana. Kongo rero yakoze ibindi byinshi, hari ugufunga banki zo muri Noro Kivu na Side Kivu, aho intambara iri kubera, zose zarafunzwe. Ubwo kwiyumanganya wapi nta kiri kugenda. Kongo yahagaritse za cano nyinshi cyane zikorera muri Kongo kuvuga kuri Kabila. Hari ziba ziri kumwamamaza, ziri kuvuga ingendo bari gukora n'ibiki, ziri kwamamaza ibyo ari gukora. Nta cano n'imwe yemerewe kubikora iyo ikorera ku butaka bwa Kongo. Hari n'ikindi yakoze nanone, icyo yagikoze mbere cyo gufunga ikirere cya DRC nacyo cy'indege, kugira ngo indege z'u Rwanda, cyane cyane indege y'u Rwanda niba bafungiye. Ubwo rero urumva ko niba ari n'umwanzi agomba kujya kurojoanya abo bandi, biba bisaba kugira ngo anyure i Kigali aho yaba aturutse hose, ni kurera agomba kuzenguruka. Urumva ko Kongo nta kuntu itagize, nta kuntu ituyubatse, kandi noneho iri kujya igenda ibihindura, n'ibindi byose iri kugenda ibihindura. Umwanzuro rero bene data twavuga ni iki? Umwanzuro twavuga kuri ibi byose ni ugutsindwa kw'agatsiko kariya ka Kigali, ko kagomba gutsindwa uko byamera kose, nubwo kari kwiyubura ngo gakore ibyo kagomba gukora, ariko ni ugutsindwa. Bavandimwe rero, hari ibintu bigiye kugaragara, ibyo ndangirije ngiye kubabwira, by'agatsiko cyangwa se bari kurwanya Kongo. Ni ukuvuga ngo bagiye gukora ikintu cy'iterabwoba. Ndatekereza ko hari iterabwoba bagiye gukora. Iterabwoba bagiye gukora rero ni ukuvuga ngo bagiye gukora ikintu ku buryo abantu bose bahungabana. Mbese u Rwanda muri make rugiye kwatakira kimwe, nubwo ruri kujya rwinjiza elema nka ziriya, ntabwo ari bira gusa rurakora ibintu byose bishoboka ku buryo hagati y'amatariki biraba bimeze gute haravuka ikintu cy'intambara zikomeye. Ariko nkababwira ngo uko bigaragara ibyo bintu nibabikora, ngenzi ko icyo kintu bazakora, hari ikintu bazakora ngo abantu bose bagacika intege, bakiheba bati noneho birarangiye. Ariko muri uko kwiheba niho Uwiteka azatabara, ibintu bigahita birangira agatsiko, cyangwa se intambara ikaba irarangiye, ariko irangiriye i Kigali, birumvikana. Agatsiko kakaba karacecetse, karazimye mbese muri make. Bavandimwe rero, reka dukomeze dusenge, dukomeze twinginga Imana ibyo byose muri byose. Ibyo ngibyo Imana izabirangiza, kandi wenda nyine nuko uriya mugabo avuga ati njyewe nzapfa ndi kurwana uko byamera kose, ntabwo burya yabeshyaga. Yashakaga kuvuga ko biriya by'imishyikirano bizamurangiza, arabizi ko bizamurangiza, akarangira ageze mu Irahe, akarangiza ashinzwe buriya bwicanyi bwose. Ubwo rero yaravuze ati njyewe ibyo nta nubwo nzanabijyamo, ahubwo njyewe kwiyahura kwanjye ni isasu rizanyica cyangwa se rizagenda gute. Ubwo rero ibyo byose icyo nzi ko, reka dutege amaso ibigiye kuba. Gusa ndaburira ingabo z'u Burundi nk'uko ziri maso, zikomeze zibe maso. Ndaburira Wazalendo ngo ibyo bakoraga bakube kabiri. Ndaburira FARDC ndetse n'umuyobozi wabo uri kuyobora uru rugamba muri Kongo ko babe maso, kandi bamenye ko urugamba noneho hariho rutangiye. Buri muntu wese n'abari kumva bose n'abazumva bamenye ko urwo rugamba nyarwo niho rugiye gutangira. Usengasenge, ukore ibyagomba gukora kore, ariko icyo nzi cyo iherezo tuzatsinda. Ubuhanuzi buriho, hari ibyo Imana yatubwiye kandi turabitegereje, kandi bizarangira mu izina rya Yesu. Mukomeze rero mubane n'Imana, kandi mukomeze musenge kugira ngo umwanzi ubundi tugomba kumutsinda uko byamera kose.
ari ukumutsindisha intwaro, kumutsindisha amasengesho, ibyo byose bigomba kuba. Reka rero mukomeze mubane neza, kandi uru rubuga rukomeze rwubahwe kandi rukomeze rutere imbere, niko nsabye nize mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, amen.